Igihe none se akabazo k'amatsiko, anta sinzi niba bahita Imana barabikubajije cyangwa se ngo bagire icyo babivugaho. Njye nakubiswe n'inkuba ndumirwa. Ubwo ndacyari kuri ya dosiye ya Bingi Bero. Tuyigarukeho. Umuntu Ariko ubundi yagenze baratubwiye bati reka banza yitubwire. Tubwire. Njye nabonye abantu b'amagote babiri bari hagati, ndavuga ntaba bagabo basinyishije umuntu, byanze kunze igipfurumba barakimuhaye. Byagenze gute Amara kugira ngo n'ukwezi. Nyuma twumve ibibazo by'amadidani kugera n'aho twagiye kumva umuntu agiye, tuvuga ngo nta n'iritoboye yahawe? Bingi Bero yasinye imyaka 2 muri Rayon Sport, avuye muri DCMP. Twari twumvikanye na Rayon Sport na Muvunyi na Tadeyo n'abandi bayobozi ba Rayon Sport ko ngomba kumuzana, bakishyura contrat ye, kubera ko yarasigaje umwaka umwe. Twari twumvikanye na perezida wa DCMP ko mu 30,000 Bingi Bero yaguzwe by'idolari, DCMP irafata 15,000, Bingi Bero afite 15,000, salaire yiwe cyari cy'umunani cy'idolari. Bingi Bero araza arasinya. Leonida, turi kumwe n'abayobozi ba Rayon, baranambwira ngo amafaranga bazayaduha mu minsi ya vuba. Kubera confiance nari nabahaye no kubera urumva Muvunyi n'umukapo, Tadeyo ni umuntu ufite amafaranga, nawe twari dusanzwe dukorana, aza kwamamaza hano nkiri hano kuri Radiyo 10, ni abantu bari bafite amafaranga. Bari bayafite rwose. Ndabyizera, ndavuga ntoke ntacyo bitwaye, nzana Bingi Bero, arabyemera. Icyaje kuba, ntihaje kubura amafaranga. Leonida, naje kugeraho mpura n'ibibazo bya bindi mwabonye mwese, twageze turafungwa kubera ibyo mu Misiri. Bingi Bero akomeza gukora imyitozo ya Rayon Sport bisanzwe, ariko Bingi Bero akaba afite yarahuye n'ibibazo navuga ngo bikomeye, kubera ko wenda ntari mpari ngo nkomeze nishyuze, nkomeze mbikurikirane. Bingi Bero akaba yari afite abandi bantu bashaka kuzana abakinnyi muri Rayon Sport. Ubwo ndavuga bashakaga kuzana Sumani, kuko Bingi Bero ndi mu biro bya Tadeyo hariya mu Gakinjiro, nari nicaye iburyo, umuntu bita Rakitici yari yicaye ibumoso, Bingi Bero Tadeyo rwose yicayemo hagati, yagarutse Eric aravuga ati, Eric Irambona Rambo, yari yicayeho. Aratubwira ngo tumufashe kubaka ikipe, tumuhe abakinnyi beza, turabalansa. Noneho umuntu bita Rakitici azana umuntu bita Sumani ku meza, nanjye nzana Bingi Bero. Bakora research, bakoze research basanga Asumani ntiyakinaga, basanga Bingi Bero yakinaga, yabaye uwa gatatu watsinze ibitego byinshi muri shampiyona ya Kongo muri DCMP, yatsinze ibitego 10. Tadeyo n'umuntu bita Eric bafata icyemezo cyo kuvuga ngo reka dufate Bingi Bero. Rakitici we akababwira ngo ntimufate Bingi Bero. Aruno nawe ejo twarahuye, narayimubwiye. Tumufata Sumani. Turi hanze, Buri naramubwiye. wese ubwo urumva yashakaga Nuvuga ngo kwerekeza. twageze ahantu njye nawe tutumvikana mu biro, ndamubwira nti ni gute wowe ushaka kuzana umwataka umaze igihe udakina? Turimo turafasha Tadeyo kubaka Turimo ikipe. turafasha umuntu kubaka ikipe, we ntushaka kubyumva. Ntitwabyumvikana aho ngaho. Aravuga, abwira Tadeyo, aramubwira ngo ngewe perezida, umwataka wanjye kugira ngo ubone ko arusha uwanta, njye ndazana umwataka wanjye akore test. Asumani yambwiye ngo arashaka kuza akore test akonfirime. Icyo gihe mba ndafunzwe. Bingi Bero yasinye, bafashe iyo decision. Nyuma abambari ba Rakitici na Rakitici barapushinga kugira ngo Asumani aze gukora test. Murabyibuka ko Asumani yanasanzemo Bingi Bero, asanga Bingi Bero byaranze muri match amicale gutsinda igitego icyo gihe. Ariko Bingi Bero akaba yarahuye n'amacuma aremereye, yari aremereye, yasaga nk'arimo kunkurikirana ndimo nza mva mu itangazamakuru. Biba birebire, murabizi uko byagenze. Bukeye mvuye muri gereza, mpamagara umuntu bita Tadeyo. Muhamagaye, Tadeyo arambwira ngo ibya Bingi Bero birimo kugorana kuko hari amafaranga ntituri kuyabona. Icyo gihe hari harimo n'ibibazo by'urusaku rw'abayobozi. Nabo Murabyibuka. ubwabo batumvikana. Nabo ubwabo batumvikana birebire. Ariko ahantu naje kureba nsanga Bingi Bero atari ikibazo cy'amafaranga rero yabuze, ahubwo ari ukutemera Bingi Bero. Naho nahamagawe n'umwe mu banyamakuru bari hafi ya Tadeyo b'abajyanama biwe. Sinigeze, buriya ngewe ukuntu nteye, njye mfite akadéfaut kamwe: iyo ntagukunda singukunda, iyo ngukunda ndagukunda, kandi iyo nakwanze niyo duhuye nshobora kutagusuhuza, niko nteye. Uwo munyamakuru arampamagara, arambwira ngo bro, ngo urabona ngo Bingi Bero ngo twaricaye nka team ngo ishinzwe ngo technique muri Rayon. Yari ari muri Rayon si uwo? Yari ari muri Rayon. Ah, niwe abafasha. Niwe niwe yabaga ari we ari iburyo bwa Tadeyo. Ubwo abantu barahita bamenya uwo munyamakuru uwo ari we. Ari umunyamakuru. Simukunda, oya, simukunda kubera Bingi Bero, simukunda. Ntabwo mwakwiyunga se? Simukunda. N'amaye data. Bingi Bero amaze gusinya muri Mazembe, namwohereje imibare ya Sumani nk'uko nayihaye Rakitici, mwohereza n'iya Bingi Bero. Byose narabibahaye. Leonida, buriya ndahangana cyane, ndahangana pe, ubwo muzansengere binshiremo. Urumva Leonida? Uwo munyamakuru ngo urabona ngo twaricaye ngo muri direction technique, ngo dusanga ngo Bingi Bero ngo bitavamo, ngo none ngo nakugira inama y'uko ngo wareba ngo ahandi umwerekeze. Muri direction technique. Nahise Kandi ari yari muri- Wubarizwa gute muri direction kandi kandi ari uri umunyamakuru uririrwa usesengura kuri mikoro nk'abandi? Ni gute ugeze muri aba senior? Barambwira bati: "Bro, wakomatanyirijwe n'aba bantu n'aba bantu." Ndabyakira. Leonida, kugira ngo ubyumve impamvu ngewe nageze aho numva mpuzwe, riyo Hitimana ni umuhamya, yaje kunsura muri gereza nabaye Efuremu, ninjye wahahiraga, ni Hitimana nahaga amafaranga akajya akajya gufasha guhahira Bingi Bingi Bero. Bero. Bingi Bero yabayeho mu buzima bugoye buteye No ubwoba. kwiyogoshesha. Ninjye wishyuriye Bingi Bero 150,000 bya gym kuri Titi. Titi uyu wari umutoza wa Kiyovu Sport na za Polisi. Na Polisi. Na Polisi Fitness. Polisi. Ni umuhamya. Hitimana niwe wazaga kuri gereza, nkamubwira nti: "Hitimana, kora gutya na gutya." Kora gutya, afata amafaranga. Hitimana niwe wajyaga guhahiraga Bingi Bero. Bingi Bero yaryaga ibirayi n'ibishyimbo bitogosheje, akambwira ngo ibiryo byananiye. Ah, nk'umukongomani wamenyereye akanyama ntakubona. Umuntu w'i Kinshasa, baza Efuremu, ni umwana Amafi. w'umukinwa. Barya amafi. Ntabwo ari uwa hano i Goma, si uw'i Bukavu, Kinwa. Ibishyimbo ntabyo bazi. Ntabyo bazi, Efuremu. Nageraga mu cyumba cy'iyo ngasanga koko. ibiryo byamunaniye. Ibishyimbo i Kinshasa birahenze. Hitimana ni umuhamya. Birira amafi. Simbeshya Leonida. Bingi Bera agiye kuva mu Rwanda, tumaze kushwana na Rayon, nabwiye Tadeyo, ndamwana wambabari ukamuha na Mwibuze. $100 imuvana kuri aéroport ya Kinshasa imugeza mu rugo. Telefone ntiyayifashe. Ninjye wahaye Bingi Bero n'amafaranga $100 igomba kumuvana ku kibuga cy'indege iwabo, ikanamusubiza, ikamugeza mu rugo iwabo, n'itike y'indege. Ubwo ni ukuvuga ngo Bingi Bero nta faranga rya Rayon Sport na rimwe. Nicyo nshima Imana, Dar es Salaam. nta n'igiceri cy'100 iki cy'abanyarwanda. Nicyo nshimira Imana. By'amahenga data. Niyagira utera agatoki None akavuga se, ngo yamuhaye n'igiceri mbabarira cy'atanu, umbwire. uzambwire. Bicaye hagati, reka njye nicyo ndeba. N'amakote baramusinyisha, sinya kontara, asohoka mu biro, nta no kuvuga bati: "Wenda Muvunyi, reka ntange $1,000, na Tadiyo nawe utanga $1,000, ibi bibiri mwe mubifashe, hanyuma wenda tuzabe tuganira mu minsi iri imbere ayandi yasigaye." Uwo munyamakuru Ndi aracyari umutangabuhamya. umunyamakuru se? Aracyari umunyamakuru, arakora. Ari aho ngo Ntabwo yagiye mu kandi Ariko kazi. rero Ari aho ngo rwose araseseka. Fure, wabyihoreye ibyo ngibyo. Udatuma muvuga, ubwo nimuvuga iyi None se mikoro oya, yawe, oya, oya, Oh, iyi mikoro yawe urabyirengera. Oya, ubwo nari ngize ngo yabivuyemo. None se ubundi hanze Nari ngize ngo yavuye mu itangazamakuru, ibyo wenda twavugaga, asigaye akora uretse ko tuba tutavuga ayo mazina, ubundi ko yabivuze ko abanyamakuru bijandika mu mirukiritire y'amakipe n'ibiki babamo, ubundi uramuyobewe Efuremu, wowe uramuyobewe ko ushaka kwigiza nkana. Ushobora gusanga oya, nta mpamvu. Oya, bari benshi. Oya, nta mpamvu yo kumuvuga, ariko Ibiganiro. abanyamakuru arabazi. So, urumva rero nibyo nababwiraga kuri Bingi Bero. Nyuma yaho yaje kujya muri Kongo. Ageze muri Kongo muri Desemba, agezeyo numva Efuremu ajya akurikirana umupira, aratsinda muri Desemba, Mazembe ihita imugura. Mazembe imugura 75,000 ku myaka 2. Bingi Bero ahembwa 3000 byuzuye by'idolari. Bingi Bero ubu tuvugana ni titulaire indiscutable wa ekipe ya Tout-Puissant Mazembe Ingreberi. Ese sinumva iteka yaramuteye iteka. Ubujiji buri hano buri muri bamwe mu bantu, niyo mpamvu mvuga rimwe na rimwe mfite uburakari ngo shampiyona ya Kongo ngo yaraguye, ngo Mazembe yaraguye. Uzi impamvu? Ni abantu batazi gusoma, batazi n'umupira. Oya, ibyo bisobanuro byo bihoraho. Kongo isohora amakipe ane Oya, muri Champions League abiri, Shampiyona y'Kongo yapfa, muri Confederation abiri. N'ikimenyimenyi, saison ishize, saison iyi ngiyi, Lupopo Lupopo yageze yari mu mu matsinda ya CAF Champions League. Wenda yapfa mu buryo- Manyema Confederation mu matsinda. Yapfa mu buryo bwa Les Aigles na organisation. Simba nizo zaviriyemo muri round y'itsinda. Yapfa mu buryo None iyo shampiyona yarangiye gute? Yapfa mu buryo bwa Oya, organisation hari no amakipe gutongana akoze cyane, kwayo, ariko ntabwo yapfa mu kubura abakinnyi bakomeye N'amakipe ashobora kujya gushita kwegeranya n'u Rwanda. kuko za Vita zimeze ubu ngubu. Ariko ntiyashita ngo igende ntabwo igere nyine ntabwo ijya igwa nyine. Ntabwo igwa ngo irambara. Ntibibaho. Ni igihugu kinini gifite amatara akomeye, n'uyu munsi abakinnyi babo baragurwa ku isi. Mu yandi magambo, icyo nshima Imana ni ikintu, ni nayo mpamvu ntagipositinga ibya Rayon, narabirangije, byararangiye, umutima wanjye wararuhutse. Umutima wanjye wari warababaye cyane, nararemerewe, ariko mbonye Imana imuhaye, donc Imana ishubije gusubiza ku gihe, Imana isubiza ibirenze ibyo natekerezaga, umutima wanjye numva uraruhutse. Ni ukuvuga ngo Bingi Bera agiye muri ekipe ejo bundi atsinda igitego, nibwo nabipositinze. Twaravuganye kuri telefone, arambwira ngo, ni nayo mpamvu mwabonye ya telefone yagira gutya, ndabyibuka serebura atelefone, yarambwiye ngo ubwire abantu ba Rayon Sport, ubwire ngo tuzahurire muri CAF Champions League, bikaze barwane i Kigali, bajye muri izi ligue, tuzahurire iyo, tuzahurire imbere. Wa Bingi Bero. Ngayo So ubwo rero ibya Bingi Bero ni ibyo ngibyo. Hanyuma reka tugaruke kuri aya makipe yacu azahagararira igihugu. Uri umuntu ukurikira cyane umupira wa Afurika, ugenda mu bihugu byinshi, izi kipe zikunda guhagararira ibihugu muri Champions League. Aba agent baranavugana Mbabarira cyane nguce mu buriya. ijambo gato. Baranavugana. N'ubundi birahura. Wa mugani, aya makipe yacu amaze igihe ahatanira kujyayo. Rayon Sport yo yagiyeyo, ariko twabonye nko muri Kenya ukunda gukorera isoko, agakipe kitwa Nairobi United kamara umwaka umwe kakaza gahita kiroha mu matsinda. Twebwe tubyifuza imyaka n'imyaniko, tugura abakinnyi ba hehe na hehe. Twebwe aya makipe yacu koko? Ubwo ture tunabihuza. Genda nashaka no kumubaza amakipe ajya muri za Champions League mu matsinda, muri 1/4, urayakurikirana? Kuko ubu ni mu bihugu bitandukanye, izo za mu Barabu ujyayo, muri Afrique de l'Ouest ujyayo, za Stade Malien urazikurikiranaga, ejo bundi yageze mu matsinda. Aya makipe yacu kwa mugani ubona abura iki? Aya makipe yacu ubona yariyubatse ate kuba no mu bintu byo kugura no kugurisha abakinnyi? Cyane cyane ndavuga aya ngaya azasohokera igihugu, Rayon Sport ndetse na APR. Ubitubwireho, ubihuze n'icyo bisaba kugira ngo ikipe koko Ariko igere muri ayo nanone matsinda njye na kimwe cya ndagobekamo kane. akantu: wirinde amarangamutima yo kuba mutarakoranye wenda muri iri soko ryo kugura abakinnyi. N'ayahe? N'amakipe y'inaha? APR Oya, na Rayon Sport. Oya, na APR mfitanye nayo ikibazo. Nta kibazo mfitanye na APR na Rayon Sport. Umutima wanjye wageze aho urabohoka, byararangiye. Ariko ninumva igihe nzumva nshaka gukorana nayo bampamagaye, ubwo nzabitekerezaho, ariko ubu ntibirambohokera. Ariko Polisi yumvishije ibyo nshaka, condition twakorana. APR icyo tutumvikanye ni amafaranga. Bashakaga Yves Kutiyama rwose, bashakaga uriya mwataka ugiye kujya muri Yanga, niwe bashakaga. Mbabwira buyout clause yiwe, ntibyakunda. Urumva ko nta kibazo APR afitanye nayo. So, mu yandi magambo, icyo nshaka kuvuga ni iki: kujya mu matsinda birashoboka, ariko impamvu bigoye ni cya kindi twavuze. Amakipe yo mu Rwanda, kugira ngo tujye mu matsinda bihoraho, birasaba compétition. Leonida, nicyo cya mbere buriya kugira ngo Compétition iri locale. Compétition iri locale. Kugira ngo ujye gukomera hanze bisaba kubanza gukomera iwawe mu rugo, ukaba uri strong, ukaba uremereye. Niyo mpamvu tubona Premier League, ujya kubona ukabona umwaka harimo guhatana kudasanzwe, ukabona hari amakipe nk'atanu cyangwa nako nk'amakipe ane, ukabona ageze muri za quart de finale, ni urugero, n'ahandi n'ahandi. Ni ukuvuga ngo mu Rwanda, mu gihe tutaragira compétition iremereye, biragoranye. Kubera iki? Ndabaha urugero. Buriya nk'ikipe bita APR, niyo ndibuze guheraho, amafaranga ifite n'ayishora si nk'aya Yanga, si nk'aya Simba, si nk'aya za Ariko Mamelodi n'andi makipe atandukanye. Nicolas na Jimmy Muganza, muturebere kuri FM, ndabona abantu bavuga ko Bitanogeje. Urumva itima dushyiremo ese ako kari gaciyeho, urumva? Natujyana i Nyakayaga. Natujyanye Nyakayaga. Noneho APR amafaranga ifite, Leonida na Efuremu na Hitimana, abakinnyi igura n'amafaranga ifite bayajyana mu matsinda. Ariko ikibazo ni ikihe? Ni ukubera ko Dawudi yageze i Kigali, araza agahita yinjira muri wa mwambaro donc wa football y'i Nyarugenge yo kudakora, akaba abizi ngo Azakina. niyo narara mu kabari nzaza Nzakina. nyine kandi nzatsinda. Leonida akaza ari undi mukinnyi, ari nka Lamine Ba, yaragiye kujya muri Jeux Olympiques ari umukinnyi udasanzwe, ariko yagera i Kigali akabona bakinye mu gitondo na Kigali barayitsinze mu buryo buri facile, akabona ageza batsinze ikipe bita Mukura mu buryo buri facile, nta kintu kiri bumusunike gihari gituma uwo muntu ahora Akora ahatana, cyane. akora cyane. Mu gihe tutaragira compétition iremereye hano ku butaka bw'u Rwanda, ngo tukuremo bya bintu twavuze, tureke abantu bahatane, bakore babikoreye, babivunikiye, bizagorana. Cyokora birashoboka ko twatungurana nk'uko Rayon Sport byayigwiririye, Leonida. Cyangwa Nairobi United yo muri Urakoze Kenya. cyane. Cyangwa Nairobi, buriya Nairobi byarayigwiririye. Byarayigwiririye. Ni surprise. Yavuye deuxième division, iraza ihita iya kane muri shampiyona, itwara igikombe cy'igihugu, isohotse iragenda yerimira Umunyatuniziya, Ntabwo ihita igwa mu yabiteguye. matsinda. Tunisia Ntabwo yapfuye. Yabiteguye. Urakoze cyane. Ni nka bya bindi bya Rayon Sport, compétition ku butaka bw'u Rwanda. Ndabaha urugero: buriya mu Rwanda ntibakora imyitozo. Se mwari muzi ko mu Rwanda buriya nta myitozo yaba? Mu Nta Rwanda myitozo bifure, buriya nta Bakora igihe myitozo, Leonida. gitoya. Nibyo Jabel Niyo mpamvu baravuga ngo mu yatubwiraga. Rwanda buriya barabeshya. Niyo mpamvu ngo abatoza ntabwo bajya mu bitabo, abatoza bibera hirya, bibera ahandi hantu. Leonida, ni ukuvuga ngo mu bindi bihugu, urugero ndi buguhe nko muri Kenya, hano hafi rwose, muri Kenya bakora amasaha 4 y'imyitozo, Leonida, mu gitondo. Ngenda umuhamya, narabirebye n'amaso yanjye. 4, nimugoroba muhurira ku kibuga. Bagukubye mu gitondo, Leonida, ku rwego rutabaho, nimugoroba baragukuba, urajya mu kabari. Nta, biragoye. Nta mwanya wabona. Muzakure umuntu bita Muhajiri, mumwitegereze niba hari umuntu uheruka guhura nawe. Muhajiri, murebe uburyo yakamutse, yabaye nk'ishashi, bya binure byose byarashize, barabikamuye. Uzi icyabaye? Ntaryama, nta mwanya abona wo kuvuga ngo aratembera. Tuvugana na Muhajiri kuri telefone, kugira ngo tuhure nawe biragoye. Tuvugana nawe, Muhajiri ambwira ngo ndaryamye, ngo wacha nipumzike mzee. Prince abakubwira ngo wacha nipumzike. Numvishe Jabel ejo abigarukaho hano. Nta myitozo rero. Ni gute ikipe ikora imyitozo isaha 1 n'igice ngo ishoje imyitozo? Ese abo bakinnyi bakoze imyitozo imeze gute nimugoroba? Kuko ukoze mu gitondo, nimugoroba barajya he? Baririrwa he? Ni ukujya mu kabari, nta. Mu Rwanda ikintu dukeneye cya mbere ni abarimu. Reka mbivuge muri inshuti zanjye, uwo duhura ntasuhuze nta kibazo. Mu Rwanda hari ikibazo cy'abarimu. Abatoza. Ubwo nabo tuzana bo hanze rero nabo nta kirimo. Adiri yigeze kubivuga, aravuga ngo nubona umuzungu wakiriye salaire y'5000, uzamenye ko uwo nguwo ashobora kuba yarakoraga amatafari, yarabumbaga amatafari i Burayi. Uwo si umutoza. Leonida, nta muzungu w'5000, uwo si umutoza. Nta muzungu w'6000, uwo si umutoza. Byamugwiririra bikabaho, ikipe ikamufasha gukora amateka. Ariko niba ukeneye umutoza uri kuri karibu ushobora guhindura abakinnyi ukabafasha, ukeneye umutoza w'amafaranga meza, wizeho, washoboye. Ni ukuvuga ngo nicyo navugaga, kujya mu matsinda biracyagoye. Cyokora ntibikuyeho ko surprise yabaho mu mupira, nka biriya tubona Cape Verde zikakorera bloc Zirika kuri Espagne, Espagne. Match ikarangira. Ntibibikuyeho. Ariko Leonidas, simbona APR na Rayon Sport bijya mu matsinda bihoraho. Wa mugani baza ari nk'umukino wo gukuranamo, Cape Verde ikayizirikaho, bakajya muri penalty, Cape Verde ikabisezereye. Kabisezereye. Espagne. Rwose Hari bibaho. ikindi se? Impamvu nta compétition, ndabaha urugero rw'igihugu bita Mali. Buriya muri Mali ntibahemba Joliba na Stade Malien. Joliba ihemba udufaranga duke, niyo ihemba. Za Stade Malien ntizihemba. Niyo mpamvu ubona umukinnyi waho umubwira ngo 5000 cy'idolari aho akina amatsinda na recrutement 20,000. Jack Ndekembo Wamba yanatsinze igitego muri aya matsinda, Belouizdad ayitsinda. Muri Polisi amafaranga bamuhemba, nyakubwiye wakomerwa. Namuvanye mu matsinda ari gukina, ahita asinya muri Polisi. Ava mu matsinda araza asinya muri Polisi ya Kenya. Kubera iki? Muri Mali bo icyo bita ruswa, guhamagara ntibibayo, fe yo kuvuga ngo urazirika undi ntibibayo, guhamagara kuri telefoni filimi ntibibaho. Leonida, bo baravuga ngo bona amanota wakoreye. Niyo mpamvu uyu mwaka Joliba yatwaye igikombe, umwaka ushize yari Stade Malien. Niyo mpamvu amakipe nka za Diara ziri buze gusohoka, za Real de Bamako ziri buze gusohoka. Mali igeze ku rwego rwo gusohora amakipe ane, abiri muri Confederation, abiri muri Champions League. Bagira icyo bita compétition kandi badahemba. Leonida, nibyo biba muri Cote d'Ivoire, nibyo biba kwa Senegal. Umwaka ushize igikombe cyatwawe niyo bita Jarafu. Jarafu yabaye iya karindwi. Wajya Igikombe cyatwawe na Tenge niyo bita Agel Rufisque. Nizo zatwaye ibikombe, nizo zabaye, nizo zizasohoka. Ni ukuvuga ngo ahantu hataba ruswa n'amafeye n'ibyo byose by'umwanda, uyu mwaka uyu aragitwara, undi aragitwara. Nabivuze ndi hano, ndavuga ngo feye ivuyemo n'ifirimbi, iyi Polisi hano Kacyiru dutuka yaba iba yaratwaye shampiyona, iba yarayitwaye. Kiyovu iba yaragitwaye, fure Leonida, Mukura yagitwara. AS Kigali AS Kigali yagitwara. Ibyo bivuyemo byose mubi babishyize ku ruhande, bakavuga ngo tumanuke wazi, buri wese yaba ari umukandida kandi twagira compétition. Ariko ibyo bitarakunda, umupira ukizingiye ahandi, mureke kuririmba amatsinda, mujye mwakira ibyo mubonye i Nyarugenge. Nuko. APR bano bakinnyi yaguze warababonye? Oh, Urakurikirana umupira aba wo mu Rwanda. bakinnyi uwo Harabuze. Bose ndabazi, bose ndabazi. Buriya abakinnyi ntazi bo muri Afurika Hari umunyezamu. ntitaho, ni abanyarije, ni Abarabu, ibihugu by'Abarabu kubera ubushobozi. Ariko undi mupira wose wo muri Afurika, singiye kwiyemera, ndawuzi n'amakipe n'abakinnyi. Njye nageze hamwe amakipe yo mu Rwanda ngo mujye mungisha inama, ntawe nzajya nca amafaranga. Nta nubwo nyiri wa mukomisiyoneri wo kuvuga ngo nungisha inama ngo ndahita nzenguruka ngo njye kubwira umukinnyi ngo njya gukore deal. Oya, urwo rwego nararurenze. Hari mu bihe byo Urwo hambere. urwo nararurenze. Ibyo nabyo warabikoraga? Narabirenze. Byari mu bihe Oya, byo mu Rwanda hambere. niko bakora. Wowe umuyobozi arakubaza ngo Hitima, ngo umukinnyi wa Mukura witwa runaka umubona gute? Hitimana agahita ajya Hitimana kuri uwo agahita yirukanka n'urugero, agahita abwira muri Akavuga ati, umukinnyi "Ese ngo ngiye kugukorera ntibaraguhamagara?" deal." Urumva Ati, urwo "Nagutanga." rwego ngewe sinyirubamo. We ngisha inama. Ni ukuvuga ngo aba bakinnyi ya APR yaguze, uyu muzamu arakina muri Black Bulls, yari titulaire. Hey, Black baby. Bulls niyo kipe ikize buriya muri Mozambique, ni ikipe iremereye. Ariko ikibazo cyo muri Mozambique, buriya ntibafata abaroko neza. Babafata nabi, babaha amafaranga y'intica ntikize, ariko yakinaga. Gusa icyo ntazi, ashobora kugera i Kigali, you never know. Bya bibazo byacu. Ariko irakomeye kurusha APR, icyo sinatinya kukivuga kuri iyi mikoro. Ifite qualité kurusha APR, irakomeye, kereka hagize ikipe y'Inyarugenge itombora nibwo mwabibona. Maduzo. Maduzo ni kapiteni wa Mazembe, ni titulaire indiscutable. Ni umuntu ukomeye. Nagize amahirwe yo kumureba match imwe, sinamurebye cyane, ariko ni titulaire wa Mazembe, niwe uyoboye, arakina. Mazembe uyu munsi ni iya kabiri, iyo na Rezegre ni hasi hejuru. Uyu munsi umwe aranganya undi agatsinda, ariko izasohoka. So ni umukinnyi w'Umunyaburukina Faso mwiza nawe. Gusa icyo nagerageje kubona, nagerageje kwitegereza Efuremu, ngira ngo aramuzi kundusha, ararusha Yunusu na Kerema niba ntibeshye, Fure. Mamadou Traore. Mamadou Traore ni kapitene wa Stade Malien de Bamako, ihora mu matsinda. Leonida, ni ikipe ihorayo, ntabwo ari byanjye uvuga ngo irabahatisha, ihorayo, ni kapiteni. Kereka nagera i Kigali, umupira w'i Nyarugenge, message za Instagram zikaba zatangiye kwinjira, cyangwa ku mwanya agahura n'imashini yifitiye abantu za Kinshasa na za Rubumbashi, Imashini ziri ikaba yamuzirika. Ariko Baramine ba baje ari beza. Imashini, Mwiza. ariko bahuye n'imashini nyine. Bahuye na za mashini nyine ziba zo mu kirere, iyo myuka y'aho ngaho n'ibindi n'ibindi. So, muri make abakinnyi APR yagerageje kugura, Leonida, ni beza kandi ubona ko ari abakinnyi bagira icyo bayifasha. Ubwo ntekereza ko bibaye ibindi byaba ari ukwanga by'umupira w'amaguru, byaba ari ukwanga bya bindi by'i Kigali, bahagera nabo bagahita basanga nta compétition ihari. Ariko bose abo bakinnyi APR yaguze bari muri compétition kandi barakina, bahagaze neza. Muri Rayon Sport hari Charles na Matumona, ndumva ari bo Ariko banyamahanga tubanze tuvuge bavuze. ibya Rayon Sport. Yo ifite umushinga, iravuga ngo ni Ifite iyo projet bita projet. Bitandukanye n'ibi bya APR. Iravuga iti ni projet à long terme, cyangwa se y'igihe kirekire, abakinnyi bakiri bato badahenze, hari ingingo ashobora kuzamura akabavanamo ikipe ikomeye. Rayon Sport, umuntu yaguze uriya mudefanseri w'Umunyacadi, namurebye match z'Abarundi ebyiri, nizo namubonyeho. Uko namubonye, nabonye ari umudefanseri, niba imyaka yari mikeya, ni umudefanseri mwiza niba imyaka yari mikeya. Waza muri shampiyona y'u Rwanda agakina. Icyo nabonye afite 25. cyane, point fort ye nabonye, azi gukina, donc azi gusohora ballon, biriya bita gukina iyi style ya ba Manzi Thierry, ibi bya ba Nige na Clement, azi gusohora ballon, kuyisaba nipeni ukayimpa nkayiguha tugakina. Ikindi afite taille, ashobora kuba yagutsindisha umutwe, ashobora kuba yagira gute. Namurebye match y'Abarundi, ya match y'Abarundi bakina, Abarundi babatsinda. Ko taille ni ikintu gikonta cyane ku bakinnyi, surtout Baba ba défense muri centre. axe, muri Ari hejuru attaque ya n'umuzamu. Ari hejuru ya Cimanga na Yusu. Arabarusha. Icyo nagihamya. Matumona. Arabarusha. Matumona w'Amagaju ndamuzi, niyo ngabo wa Marisa amuzana, azi gukina nawe n'amaguru. Ariko icyo wenda navuga gishobora, simbizi, gishobora nko kuba cyaba nk'imbogamizi kuri we ni size, taille. Ni mugufi, afite umubiri muto, ariko gukina arabizi. Azi gukina. Azi gukina kabisa n'amaguru. Nyina ndamuzi mu Magaju, n'uyu wa ikipe ya Gorira ataravamo ndabazi bakinana, akina muri médiane n'ubwo wa Gorira bazanye Masudi. Ariko muri make nawe ni umukinnyi mwiza uzi gukinisha amaguru. Reka tumuhe umwanya tuzarebe uko bizaba bihagaze. Abanyarwanda zaguze se bo Uhereye bakurikiye ku kuba Didier Ni Mubaraka. Christian. Yarayiguze. Mubaraka yarayiguze. Ubona hari ikintu bazayifasha nk'ikipe izasohoka, cyangwa se wenda kongera kujya muri course y'igikombe? Leonidas yabivuze neza. Abo bakinnyi bose Rayon Sport yaguze b'Abanyarwanda, niba mbyibutse neza, numva umuntu wakinaga ari Tayiba bihoraho. Kuri Marine. Tayiba wapi? Muri Kuva muri Marine. Marine. Sorry. Ntabwo Sorry, Fabio. Fabio nawe ntiyahozaga. Nawe ntibaki. Mu yandi magambo, ubwo nta n'umwe wakinaga. Njya numva n'abantu bavuga ngo Didier nguriya wo muri Gorira yarakinaga. Ntabwo yakinaga. Phase retour ntiyakinaga. Ntabwo Ni yakinaga. Ahubwo Hakinaga Ndayishimiye Keve. Didier niwe wakinaga. Hakinaga Gorira ikinisha Keve na Musomari de Jong. Natwe twese niko twabikurikiranye. Uri kubyumva? Hanyuma uyu mwana wa Marine baguze nawe njye muzi akiri no mu ntare rwose, dukorana no mu banyamakuru, ngira ngo muramuzi cyane. Mubaraka. Yazamutse tumureba, afite impano, afite Uriya impano. Ni mwiza uriya. Ni Nubwo mwiza, nanjye afite impano, hatagira umuntu uza kumufata ngo amugire umuntu uciriritse. Nawe yabanjemo Mwiza, afite match impano. 10 Ni umukinnyi n'enye. mwiza wa projet. Ikibazo ni Wa ukumuha projet. umwanya. Ibyo Yabanjemo Leonidas match avuze cumi rero. n'enye asimbura cumi Ni ukuvuga n'esheshatu. ngo Rayon Sport, uburyo ndimo nyireba, Atsinda bingahe? Efure afite Yatsinze udutego. ibitego bine muri shampiyona. Bine gusa. Bitanu, bitanu. Bitanu cyangwa bitandatu, sinabonye imibare. Bitanu. Ni bitanu. Muri. Shampiyona gusa. So, ni ukuvuga ngo iyo ubarebye, Leonidas yabikomojeho, ni ikipe bari kubaka ejo hazaza. Ariko ibi bintu Rayon Sport irimo irakora, ntabwo ibikoze kubera ko ari ibyo yahisemo. Ni Ibikoze ubukene. kubera ubukene Ubushobozi. N'ubushobozi, kuko n'ayo makipe amwe n'amwe ahura n'icyo kibazo cy'ubushobozi. Nicyo cyatumye bahitamo iyo nzira. Leonidas, njye ni nabyo nemera, ni nabyo njye mprefera. Iyo ukennye, wikwiha muremure ngo urashaka kwirukanka inyuma ya APR. Hitamo Oya, birangira utagangaye. Hitamo Nyine birangira utagangaye. Ukureshya. Hitamo ukureshya, ujyane n'amikoro yawe, wubake ibintu by'ejo hazaza. Ikibazo kiri aha: ese abareba bari tayari kubisupportinga no kubana nabyo? Leonida, aho niho rusingiye. Bazabana nabyo, kuko hari iturufu Murenzi yabashyizemo y'iki gihe. Rayon Sports ntigikusanya abantu ngo nibatange amafaranga. Azakubaza ati: "Uramburanya, wampaye iki kugira ngo ngure uwo mukinnyi?" Kera yarababwiraga Urambwira ati ko ntatwaye akanyenyeri igikombe. wampaye iki? Kera yarababwira ngo nimukande akanyenyeri, bagatanga za miliyoni 25, bakagura umukinnyi. Bakaba ari naho bahera baza kugutegeka uburyo uyakoresha n'abo ugura. Uyakoresha. Ubu rero ntawe uri kumenya ibyo Murenzi ari kugura, aho ari kuyakura n'uko ari kubigenza, kuko ntacyo ari gusabwa. Aho rero niho abariyo nanone mugomba nyine bizahurira. Niba bashaka gusupportinga, hari ingingo n'ameya. Rero dore ikintu bagomba kubaka ni iki: Nibafate document cyangwa bafate igitabo kiriya Liverpool yakoresheje, kino Arsenal irimo gukoresha, kimeze gute? Biha imyaka 4, 5. Ntabwo projet ishobora kwera mu myaka 2, ntibibaho, ntihazagire ukubeshya. Ntibibaho, ntibibaho ibyo bintu. Ni nayo mpamvu njye mfite impungenge, kuki batari gusinyisha abakinnyi imyaka 5, 6, niba Icyo kibazo barahisemo bari projet? kubyita ngo ni projet. Leonidas, kandi niba bose barahisemo bari projet. gusinya Bahisemo ibiri. Projet harimo n'abo ubona bafite utwaka twigiyeyo. Niho nanone bihangayika, kuko ntabwo waba ufite 26 uvuge ngo ni projet ngo y'igihe kirekire, nabyo biragoye. Ni ukuvuga ngo Liverpool kugira ngo itange umusaruro, abantu mubyibuke, Klopp yamaze imyaka 4, Leonidas, Agenda agura ba 4 Henderson, ataragura bamubeshyabeshya. No, ataratwara n'igikombe kino cya Carabao. 4, ariko abantu bakabibona ko hari progress, bakabibona ko hari ikintu arimo kubaka. Ibyo nibyo byabaye kwa ba Claude Hitimana ejo bundi na ba Rukasi baririmbaga baserebura isi yose, mwari Ariko no kwa mwarayifashe. erega no kwa Rayon Nicyo byayibayeho. cyabaye. Nuko ikipe zibagirwa Yego. izana ba Bajya mu Sefu matsinda. abantu nuko twibagirwa vuba, nabonye umupira wayo. Ariko ikibazo kiri ahangaha: ese abareyo bo mu Ruhango, kariya kagoma kabo bakubita, aho ntituzajya kumva tukumva message zatangiye kwamagana igitekerezo cy'inyamibwa Rayon Sport ifite uyu munsi? Kuko reka mbabwize ukuri, ibi bintu Rayon Sport irimo kubaka, nihagira umuntu uza akababeshya ngo Rayon Sport izatwara shampiyona cyangwa icy'amahoro umwaka utaha, azaba arimo kubeshya rero Leonidas. Ubwo bizahera ku Azaba arimo kwibeshya. Ubwo rero Imana. umutoza nabyiyemeza ko n'abayobozi bagwa muri ayo Umutoza nawe makosa. nabisinyira, azaba arimo kubeshya Rayon. Habiwezekani, ntibishoboka. Ahubwo bagakwiye kuba barabahaye amasezerano y'igihe kirekire fure. Ba Didi ukabakubita imyaka 4. Amatsinda Rayon Sport na CECAFA, ntibishoboka. Kuriya Ariko ba se, Savio. Anta, ibi bikombe Ba CECAFA baraviramo mu matsinda, Niko hitima. beguze abayobozi Iki gikombe n'abatoza. uba utaratwariye i Bugesera ufite ba Keve, urumva iki gikombe ikipe iba utaratwariye i Bugesera ifite ba Keve, ifite abo ba Richard, ifite abakinnyi bakomeye, babona bari gupamba, nicyo azatwarana aba ba Nshuti Didi? Ntibishoboka. Noneho aya makipe yo muri Sudani Aka mugiye kanya. gushyiraho itegeko rivuga ngo nigitwara nizakegukana. Ugomba kwakira ukavuga ngo hafi nzagarukira, nkurikije projet yanjye, nkeneye kuza muri batanu beza. Anta, dusoza, uba muri Afurika, ugenda mu bihugu byinshi. Hari amakipe tujya tubona atunze abanyamahanga 14, 15, ariko ayo makipe bikarangira amanutse. Abo bakinnyi nabo muri za Nigeria, za Kameruni, za Ghana. Mu by'ukuri isoko rya Afurika ririho abakinnyi, ndavuga de qualité, simvuga quantité. Qualité irahari. Cyangwa amakipe agurana ubuhubutsi bwinshi, imigurire yabo Qualité irahari. Reka mbahe ku ibanga nkoresha cyangwa ibanga namaze gusobanukirwa. Ntibyari ngombwa ubwo n'abandi baje bagenzi banjye babyumve. Mu Rwanda bibaye byiza twahagarika kuzana abakinnyi bo muri Nigeria, bibaye byiza twahagarika kuzana abakinnyi bo muri Cameroon. Nta kintu kikibayo se? Bibaye byiza twahagarika abakinnyi bo kuzana, mvuze Ghana, Nigeria. Uvuze Kameruni na Nigeria. Na Ghana. Na Ghana yishyiremo. Ibintu byabo byarapfuye. Tukayoboka abakinnyi bo mu bihugu by'abafrancophones na bimwe byo mu bihugu by'Abongereza, ariko ukuyemo ibyo bitatu. Impamvu ni iyihe? Ibi bihugu bafite talent kurusha ibindi bihugu byose muri Afurika, ariko nibyo bihugu bigira abakinnyi badashobotse ku mugabane wa Afurika. Niyo mpamvu Waruvuze. Ngo ni igice cya Ghana, Kameruni gikoresha Icyongereza. Ghana, Kameruni, Nigeria. Nigeria. Aba bakinnyi. Ni abakinnyi anta njye ntifuza gukorana nabo na rimwe mu buzima. Byagorana ko bahangara Barabaretse. Kigali. Kubera abo ba Elija, ba Basa. Nibo bakinnyi ba mbere umubare mwinshi usinda, bibera mu bakobwa, batazi kubaha akazi. Ariko abakinnyi uzabona mu bihugu by'Abafaransa, aba bahugu, abakinnyi bo mu Senegal, bihugu b'Abayisilamu Mali. n'abandi bubaha akazi. Icyo nshaka kugushaho ku cyo warumbajije, qualité ziruzuye, ahubwo ikibazo ni ikihe? Ni bande bazishaka? Nk'uyu munsi Rayon Sport irimo iravuga ngo irimo irakora scouting. Ibyo byo reka nkoreshe ijambo rivuga apana Rayon, reka ndeke kuvuga Rayon, mvuga amakipe menshi. Amakipe avuga ngo ari gukora scouting, ari kurambagiza ubu ngubu, ni ubwesikoro, byo ni ubutubuzi. Urarambagiza shampiyona igiye gutangira. Barambagiza shampiyona irimo gukinwa, sezi ikarangira, ugasinyisha n'icyo abo bakora. Wabonye. Abo wabonye. None nk'uyu munsi Leonida, Kiyovu irarambagiza, ni urugero, irarambagiza kandi shampiyona zararangiye. Ntabyo, ibyo ntibishoboka. Efuremu ukunda kuganira n'abayobozi ba Rayon Sport, uzababaza ikibazo kigira kiti: "Mwe murimo murashaka abakinnyi, mwababonyeye, mwabarebye ngo ryari?" hari uwa 19 ngo tugiye Rayon kuvana ngo muri itangiye Niger. shampiyona kuri journée ya 10. Ndabaze Efuremu, azi amakuru ya Rayon cyane. Uyu mudéfenseur wa Rayon Sport abantu bari kudutaho, bamwe bakamwemera, abandi ntibamwemere, Rayon Sport yamuguze amafaranga angahe ugereranyije, Leonida? Ntabwo Mu madolari ugereranyije. Umunyacadi se? Ugereranyije recrutement ni nkangahe? Arenze 10,000. Oya, 10 Ni se. nkangahe buriya mugereranyije? Ntabwo yarenga Cyangwa ntabwo yarenga 20. 7, 20, ibihumbi 20. Uko 7 ni make, Leonida. Buriya dufate 10, hagati ya 15 Ega n'10. n'umukinnyi w'ikipe 10. y'igihugu. Oya, ni 10. Jya muri Senegal i Dakar, ujye muri izi kipe zatwaye igikombe, Tenge iyo bita Jeri izasohoka yabaye iya kabiri, uravanayo umudéfenseur w'5,000 urusha uwo urimo kudutaho. Ariko se wamurebye, wamukurikiranye? Jya muri Mali hano hirya, urebe Real de Bamako izasohoka muri CAF Confederation Cup. Va muri Joliba na Stade Malien, urasangayo nimero 10 bita Issa Djiguiba. Ejo bundi yari yahamagaye muri ekipe y'igihugu, yagiye muri Iraq muri match amical muri ekipe nkuru ya Mali. Uramuzana ku 4,000 by'idolari, uramuzi? Waramurebye? Aho niho ruzingiye, Leonida. Ni ukuvuga ngo qualité, Hitimana icyo yambajije, zirahari, ariko se urazizi? Hari umuwinger nabonye ngo Rayon Sport ishaka wo muri Joliba, ntakina. Muramushaka arakina kandi adakina, urazana umuntu udakina. So bigane. Ntabwo akina, Leonida. Bigane. Umuntu aganiriye nawe Kiyovu rero. Sport bayohereje umwataka. Kakwira. Kiyovu Sport, Tebo, wa préparateur wa Kiyovu yitwaga nde? Ni Tobo, ni Tebo? Umwe ubyibushye. Umwe munini wini. Kiyovu Sport ibwiye perezida, ahamagaye umuntu ngo dushakire umukinnyi. Uzi ikintu yabahaye? Yabahaye umuntu ukina muri karitsiye ma volontaire. Uriya Musa Keita. Nta division n'imwe yigeze akinamo. Ngenda muzi. Uriya bari Yakinaga bafite. Ama volontaire uyu Kiyovu yari ifite. Uramuzi? Umuntu yakinaga ama volontaire, araje ageze i Nyarugenge. Qualité wayibuze? Ntiwayibuze kuko ntiwagiye kuyishaka.